muri iyi minsi hari abantu ngo bajya hanze ngo barongowe n'abadiaspora ngiye kukumvisha amajwi y'umuntu basuzuguriye yo yaragiye ngo gukora ikiraka cyo kuba umugabo w'umugore w'umudiaspora simbyo umugabo yavuye nyine ahantu nyine yavuye mu Rwanda agiye hanze nimwe kuba ari umugabo ari we warongowe aragenda agezeyo umugore amaze kubamaziranye iminsi atajya hati wanjye ni iki nyine ugiye kubyiyumvira hano nyuma uraza kuvuga ukuntu ubyumva nyine uta inama uraza guha abasore bumva bazarongora hanze shyiraho rero twumva ngo no soka ngo kagena ngo kakodeshe inzu soka tubirabe Umgengoske. Bwene utangiye kumbwira ngo se simba kunyise gicucu nyamwo ziba kanyemwo ziba cye kutankora ko murako ndazikurye nibyo witshikuje yes ngora kinga zikurye ngarugo banyo zivuya zikurye wechi wa mushenzi we ndakugendere Canada Ai cum am asigur? Bunii jauri cu bunii jauri cu tuca mușchi. Niemo, ziva. Sunt vei acupuca un umba. Lasă o acum girangoste. Oh, kiri wa mușezi. Ușa, lasă o acum gira familiora la gurta îngheia mahira ia ange. Capu geza muri Canada. Mahira în sine a ucunit sine a ucunit sine a ucunit. Nyamo, ziba. Nyamo. Nyamo, unahakiri. Urashobora gutangura kumbwira ngo se, nje ukambwira ngo se. Urarenzwe urahaza inkoko. Kana uyu munsi ugire kugikambwira kujya mu hariya hasi. Chamu duge hejuru aho ndagutse aho uraryama. Iyi nzu ni gwanje naho ndagira mu butegetsi. Umvira kugitambwira ngo kujya mu hasi. Ubundo mari iki omboro yawe atananye nda wa mushenzi kuna haki isteri wewe wa mushenzi ahari jana ukubwiye ngo ste niwe ungira ngo ste na hano ukutore abantu babagabo ba wewe watsinga ubunyene abantu bose nari nzabati yakubwiye ngo kingahe jo bundi yakubwiye atari koma ubwo muryamana ni umugabo umusazi rinzabati umwana muto cha yakubwiye ngo iki wa mushenzi we steri wewe agaruka mu Rwanda ate urumva nyine wowe ubivugaho iki bintu ndese uwo muntu ni we wafashe ama video arayohereza ama video yasotsa ate
Aya video nyine yahoraga ako akorerwa karengane nyuma nyine nyuma nti ari yifata amajwi nyine bari kumuhohote. None azatahate? Nyine mbwira nawe. Rero ngewe hari ikintu. Hari ikintu kijya kincanga. Ukabona umuntu mugakoze ikiganiro ngo ashaka umugore w'umudespora. Ukabona umukobwa akoze ikiganiro ngo ashaka umugabo w'umudespora. Harya nk'ubwo umugabo uramubonye. Mumaranye icyumweru kimwe arakubwiye ngo mvira ku gitanda ujye uryama hasi. Ubuza amafaranga azakugarura mu Rwanda iwanyu. Ubu nk'uyu mugabo uyu mugore atuka gutya umugabo muzima z'ubwenge ubu ngubu ahubwo nimba ntatijya afite yo kumugara mu Rwanda afite ibibazo. Ngombe ngungu amaze guhaga inkoko none ari kurarika gatorero. Ngo n'umwe ngo nakuzanya nkunzi kuzikwenda. Umwana we ngo aramubwira ngo uyu ni umugabo ngo ugutunze. Tayari ubwo kokombure zaramubonye. Ntabya se arabizira. None se we yajyaga hehe nyine. None se aho kumutuka yamubwira ati ngaho subirayo. Ndahamagaza unzi uzi kunyenda neza. Kandi ngo yaramwoherezaga amafoto y'igitsina kinini ngo kadownloading icy'abandi. Kwe nimero kambabwire. Yohereza icye yoherezaga icy'abandi ashaka iki. Yari kohereza karege yase. Kandi ashaka kuva mu Rwanda ngo agiye. Nyine bamuhereza imigire igihe. None se ndakubwira ngo iki. Nibamudimbika nyine abure gahunda. None se yafotora icyo akacyohereza yoherezaga icy'abandi ntacyo afite azi ko arajya akoresha icyo agezeyo. Bava reka wenda ibyo tubireke inama wenda watanga ku bantu birirwa bavuga ngo bazajya hanze ngo bashaka ba diaspora ngo bashaka bo hanze iyi ni iyi inama wababwiye. Uruhande rw'abagabo ni ukuri ubona ari umururumba. Kuko nimba uri umugabo ukavuga ngo ushaka umugore mu diaspora ngo ufite ngo amafaranga ngo utari inyatsi ngo umugore ngo ufite imodoka nube wajya kurambagiza hano mu Rwanda urambagize umukobwa uzi mwabyirukanye muturanye cyangwa se n'uwuzimye twarire ngo ugiye kuzana umunyamahanga n'ukuri najya guhinduka ntukababare. Ku ruhande rw'abakobwa bashaka gushaka kurongorwa hanze. Abakobwa nabo nta guzifata ngo uje hanze umusore ntumuzi ntiwigeze umubana na rimwe ngo bizapfe kuguhira. Burya nimba umusore yakubengutse ari mu mahanga mubwire azi. Niba ari mbogo na ruyumba atanga iwanyu abitange. Nimba ari gukora ubukwe mu bukore kuko cyagiye niyo ugarutse iwanyu. Iwanyu baravuga ati umwana wacu ananiwe n'urugo nk'abandi icyo nzi cyo isuka ye narayikwikiye. Nazaruhire mu nayisomye urumva. Inzoga ye nayisomye nazaruhi. Ariko kugenda kuri ninjoro wagera ukongera ukagaruka urumva ko biba bibaye iki intambara. Na wa mwana niyo gutenda ukaza utwite wa mwana ntamenya se ngo arihe. Ntamenya se ngo nuyu. Ntamenya se ngo yasaga gute. Urumva ko ari bibazo.